Muze. Ya. Se niwe ndabona ko ukora hari ibintu bimeze nk'iby'inyuma ra. Ya, ni njye hara wagira bashinguye umusazi neza neza. Sha, uba wasinze biba bigaragara cyangwa wafashe byinshi sha. Ibyo wampaye se? Ahubwo se. Ibyo nkubwira, urumva, buriya ababosi iyo bakoreye cyane baranagusuzugura. Gira nawe mwibe bore igaragara tuveyo birangire. Nga wamushuzuguye akaguca umutwe. Inde? Wowe usuzugura ababosi. Si uriya se kandi ari mukire we n'umuvugisha. Niwe bosi. Ubwo rero bari abanyamazi ko batujijishije, bize imitwe yo kurutwara, natwe twize imitwe yo kubafata. Uyu munsi nanjye ndaza ameze nkabo bose, ndabafata bose. Ah. Oya, oya, deal zose kuba zihari zo ibintu biba byarakozwe byararangiye. Dore nguyu niwe wazimaye, uyu niwe wazimaye. Ngende tura nigendere. Uyu niwe wazimaye. Sibyo ko ubucuruzi Uyu niwe wazimaye Inde? kabisa. Sibyo? Ese twe ducuruza. Mbasha wowe bite? Inde? Eweho. Ah. Uyu ni uwundi mukiriya uzanye. Nese ko ndeba ari kuguhereza. Umupolisi. Bagufate nyine. Bagufate. Muze. Ya. Se niwe ndabona ko ukora hari ibintu bimeze nk'iby'inyuma ra. Ya, ni njye hara wagira bashinguye umusazi neza neza. Sha, uba wasinze biba bigaragara cyangwa wafashe byinshi sha. Ibyo wampaye se? Ahubwo se. Gahunda zihagaze gute? Imari iragenda. Iragenda ariko baravanga umani ngo mba natanze mba natanze ubupfunyika tunga akagenda kamwe mani. Tungayo akagenda kamwe. Hingo. Ariko mbanza ari utipe rw'ibisatsi urumva ashobora kuba dukora akantu aka agahita abidepoza ahandi. Bosi se. Oya, uriya mutipe wundi w'ibisatsi uriya kimwe kirekire ntabwo ukizi. Cya kindi twazanyemo hariya hepfo kwa Gakwandi. Ndakizi nanjye ngo kuvuga bosi. Oya nase bose. None ahubwo se ko na bosi yambwiye ngo turimo turahomba. Murahomba muti? Nese ntabwo gahunda tuzikora neza? Ariko hari amafaranga utanzanira. Ayahe mafaranga atakuzanira? Ndetse niba nkwaye ibintu by'9,000 ukanzanira 6,000 uba wumva ko akandi gagiye. Arega barimo baratarasa. Ibyo nkubwira, urumva, buriya ababosi iyo bakoreye cyane baranagusuzugura. Gira nawe mwibe bore igaragara tuveyo birangire. Nga wamushuzuguye akaguca umutwe. Inde? Wowe usuzugura ababosi. Ariko buriya uziko nawe usetse. Buriya abakire nawe buriya nawe ujya ubibaha kisaza. Uri inyana y'imbwa wa kigoryi. Wasuzugura ababosi ukareba ko warara hose. Wowe uzasuzugura umubosi utegeka umudugudu rwose. Akuze kwabona usaje wagira ngo ufite n'ubwenge. Nose ubwo mfite uranekerereza. Nta bwenge mfite muzakujya wemera. Iki gicuramara. Ndakubwira ngo zana boro tugende. Aha ndazifite. Uranyumva? Ndazifite hano hari izo bosi yari yansigiye ebyiri izindi ntabwo arazizana. Nawe ndebera ubuze utu ngutu turamara iki kure barakabu. Bangahe? Utu tubiri twonyine. Sinabonye ufite abakiriya b'abakobwa gusa. Harimo n'ikindi kijama kirekire nakubwiye. Nose kiriya kitwaraga kanze nyine nanjye nari nahamagaye bosi. Aha. Avuga ko ari buzizane. Ubu se ndategereza ko tuze turamara iki ubu ngubu uvugishije ukuri. Utu turamara iki? Utu. Ndagusanga hano ngende nsange njye kureba kwa bosi izindi. Ahubwo se twajyanye kwa bosi wawe. Nuku nguku usange unkwungutse kwa bosi. Ariko muzanye nawe usa neza ninde? Aho uri inyana y'imbwa. Njye yaramenyeye nuko ari kwijijisha kugira abayobozi batangurikirana. Hari umuyobozi se watinyuka kunsaka njyewe? Ariko se watananye nk'izi. Uramubwira ngo iki? Inde namusuhuza gusa bisanzwe. Ko icyo bitwaye? Rero uragira unyaka isoko ujye ugenda. Ako ngwaka isoko akamuzekire kare. Ku muhanga waho ndagusanga. Asa tukajyana. Ndabyanze. Kaho nkukurikire none. Nunkurikira ndakuvana muri timu y'abakozi nkoresha rero. Inde? Bibwire polisi. Bivuge. Ngo genda ujye kumureba. Ntashobora tujyane. Nabyanze ariko. Nanyeze ko ufite amaguru mfite ayandi, nanjye ndi hano. Ubwo rero niba ari ibyo usize, reka njye nawe tubyarane abo ngabo babiri. Abahe? Aba tubyaranye birarangiye, nawe ujya muri gereza tayari. Oh, twumvikane tugende tujye kumureka. Ese ubukeka kuko najya muri gereza wowe ugashigarara? Inde? Ntabwo amaso gaburungushuye nk'ay'inzoka y'incira. Oya, njye nahita Wagira nanga urara ibimenyetso. ijoro, wowe urarana Njye natanga ibimenyetso bagatagufata, batagutwara nta mikino. Ubuce bureka duhamagare polisi uraje. Inde? Reka tuyihamagare. Reka tuyihamagare muze. Reka tuyihamagare ntacyo. Gihamagare. Akira, reka tuyihamagare. Indi rukumbi iki? Reka tuyihamagare nyine. Rukumbi iki? Nyine reka tuyihamagare. Ngaho yihamagare. Akira de, ngo yihamagare. Ibyo ni wowe wari ubifite. Biragoye ngo yihamagare. Sha waretse guta imari ya boss. Nyine aho ngo yihamagare. Tugende. Njye nirwa nkwinginga. Tugende tujye kumureba. Hano nitujya kwa boss ucishe makeya. Inde? Yamukira yansuzugura ndeba we. Witonde. Ariko boss uramuzi cyangwa? Ako tugende mu magambo. Tugende. Ni kwigira ibiki. Tuzamuka ariko hose tugende. Asiri mu biki? Ako se wamaze ukareba. Ase wagiye iki? Urareba iki? Ako ndi kumwanga nkaho ungureshaga. Ari njye nawe ninde ukoreshaga undi? Wazamutse muze, wagiye ko? Wagiye. Shakwera kwera. Warahwereye koko. Si nk'umujama mba natumye gajyana imari yanjye ku kazi, aba yayishyize, aba yatinze no kuza. Kanjye ninywera nyine, nta kundi naza mba ndi mu banshyira kujya munani. Uriya se? Kandi mukire. Genda umuvugishe. Ino boss. Ni njyewe ugize. Ugiye kubwijagura uvugisha. Sohotse nkamanza nk'umuperezanta aho. Bamwita Ivan. Iyo umpaye boro niwe nzishiraga, nawe akareba abandi azihereza. Ubu wari ugiye kubwijagura ibigambo byinshi. Ariko sha, ko naguha akazi nakubwiye ko ujya urangira abandi aho mba ndi. Bose rero iyi nzererezi nishiye bure zari zisigaye irasakuza ngo ni ngombwa ko ize ngo nawe kwirebere, nyibwiye ko nje kwishakira izindi. Ubwo nawe wabibaza impamvu ije. Cyangwa ushaka kunteza indeta? Oya bose, iryo kosa ntabwo narikora. Naguhaye rinye ko uzajya ukora nk'umusaza, ukaba wigize viye kugira ngo batazashona ibyawe. None ndagukijije urangije uri kunteza abandi baraye. Urabyumva ibintu nkoreye mani? Ivese uregura imbere ya bose. Ubundi se reka nkubaze, ejo bundi naguhaye piyese 40. Uyu namuhaye piyese 35. Njye ntabwo ibyo mbibara, ntabwo mbibara. Njye ntabwo utumye weho ufite abandi ukoresha, njye ibyo birandeba. Mu 120,000 wakabaye unzanira, wanzaniye 100. Veni wazishyize? Ni transport yakoresheje. Ngo ni transport umwana yakoresheje. Weho wakabaye ari weho unsubiza kuko simbaza uriya. Transport amafaranga yagiye he? Ayo mafaranga yagiye he? 20,000 biri kura byagiye. Isora yamaye. Reka nkubwire, n'undi munsi basha bimeze bite wowe? Mwe ku nzoga bose atari njye ayihaye. Ni weho maye. Nta muntu njya nkorana nawe rero utari ku muhanda. Gira vuba nkubure. Mfite boro. Nkubure. Yari yazima. Boro nanjye mfite izanjye. Mfite izanjye. None se Hoshi ujye kuzicuruza ahandi, niba uri we mukorana azajya akuzanira ubajyane, ariko nyine ngiye impamvu ntuzongere umva, nyine kungarukira ngiye hano. impamvu naje aha ngaha, bosi wa nyakubahwa, urumva, ngenda nijyane ngo manze mbarebe, tumenye n'abakire dukorera abo ari bo, tumenye n'abakire dukorera abo ari bo. Ibyo ni byo. Ngaho shi genda nkubure, gira vuba kandi. Ese Njya guhindukira wabuze. Genda ariko. Umuntu w'umukire Njya guhindukira wabuze. Genda, ndaje mwake izindi boro nziza. Ubundi weho uzi ko bariya iyo ubahembye nabi basubira inyuma bakagenda bakazana indeta zikabaduteza. Kuki uba wabikoze ubundi nkawe? Kambaye mba neza bose noce ago mafaranga gari kubura, ubwo mushahara sibo bagujyanye. Bakunda badafata phone. Ah, we kapo. Nikurus. Ah, nanjye na shitani mwana. Ase man kankubaze. Ndetse ntabwo za boro zakugezeho. Unyumvire nawe. None se ubundi ngiye gapyisi arazima nkahita nzidepoza nzitanga, ntabwo njya nzitindana. Wabonye agafuka kamwe? Oh, oya, ariko mani nenereje butandatu. Okay, ubwo nacyo kandi njye kureba gapyisi, none nabuma njyewe ndahita nza nawe mbahereza akamafaranga aba ahari. Kandi ikindi, mujye mubanza mucunge umutekano neza ko guhara mutazatugusha mu gatego. Oya, gapyisi afite boss ariko ameze nawe yanakwica mani, nta mikino ajya agira unarebye wewe. Oya, ni igisore yakurangiza, ariko mbyireka mani. Okay. Nta kibo kanze. Ah. Sahiye ngiye kuguhereza izindi piyesi, uri kunyumva? Sahiye bose uzajya ubaza unyereke abantu mukorana, ubundi njye mbiyemera. Ndabyemera bose. Turabyumvikanaho? Turabyumvikana, ahubwo mpereza izo piyesi vuba, yari afite abantu agiye kuzishira. Ariko nsezana ntukajya wirirwa ubara. Ni njye shora, ntabwo uzi amafaranga ashoresha. Wagira ngo ntabwo nyizeraga. Kandi ikindi uri kunyumva? Ndabyumva bose. Njya kukugura telefone, ugomba kujya umbwira ahantu uri nk'aha kwisangira uri wenyine. Sawa. Tubonane ikigoroba unzanire amafaranga. Hari abasikera baba barimo banzanaho ibintu by'ubukoboyi banyereza imari zanjye. Ejo bundi nendaga kwitumiza imodoka Dubai, none birangiye abasikera barimo bamombye bari kumva kangenda, ariko kangenda. Nawe ndebe ubuse kubita. Muraboze. Ngeze aha ngaha ni sawa. Mwebwe mwese nawe arimo mu gakino cyane rwose. Ahubwo se hari umuzi? Ntabwo nari nzi. Yitwa Anita. Anita? Nawe yaje mu kazi. Nyine bari bazizanye bye. Kunda mwese mutega. Nariwe. Zana mwana. Urabongejeho ka kandi ndi bumwe. Humura. Ubwo Yewe. Umva se. Bakuntu ujya kugenda nyine. Ntabwo tufata amafaranga mu ntoki, murumva? Nomero yanjye urayizi. So uyizi? Cyane rwose. Mu kanya ndahita nzi. Nitsanga atagiye do kwizina ry'Imana ntabwo. Ntabwo nabikora boss. Bangaha nyine, Ntabwo nabikora. Bangaha ariko. Ukuntu wari ejo wandeje bosi. Ako se wabaye iki? Mbonaga nawe ngo bari abakire musuzugure. Hanyuma baramusuzuguye. Ubundi ukuntu nakarisha burangiye narakayobesha akanangura nkakwereka. Kuki wagiye? Inde naramwubashye buriya nuko namwihoreye. Uriya yagufata akagucurika muri wese uri muzima. Buriya niteguye ikintu cy'ikijido buriya witonde. Ntabwo yankangura nkangana kuriya. Nakora namwihoreye. Nawe amaguru yawe agera n'ay'inyamanza umuntu watera umuntu ujije. Akusa ubu buriya yamfata njyewe nuko nari natuje njyewe. Nari namwihoreye natuje ndaceceka cyane. Ariko murimo munaramuhombye. Bamuhombye bate? Njye diri umwanya ndayigarura yose. Amafaranga yose nkayatanga. Ikibazo ni ikihe? Ahubwo izo nke ziri he? Aha ndazifite. Zigira vuba tuvanga. Eshatu zonyine se? Utu twonyine? Ndifite n'izindi. Ko wagira ngo uriya buriya ntukamuvugisha, uriya niyo mwahurira mu nzira. Shamira ava mu magambo. Uriya niyo mwahurira mu nzira jya ukomeza wigendere. Ibi byose si asuzugwa saza we. Ni zingahe? Ane esheshatu muzehe kugira ngo neza. Ubwo nangahe? Ako se nawe ntubuyazi. Nyine njye umbwira kugira mbimenye. 30 ariko cyari mu biki? Ubu mukanya uraje undira amabyo ngo nyoye. Urama yanjye nyine menye ndakuzanira. Angahe? Si 5. Ntabwo nkiyafata. Ni 6. Ntabwo nkiyarya. Yaruriye ni 7. Kuba buhembwa amafaranga menshi gusa mu byayanyu. Nawe ngahe ariko kiravuga. Sawa naco. Ahubwo se ndore mwe na cya kibwa cya kindi turugurisha haruguru iri. Manuka ariko. Kirambwira ngo harimo abapolisi. Manuka ariko. Uri mu iki? Cyane ngiye kuzamuka njyewe. Nyine nyari kuvanga agenda uri mu iki? Nasho wagiye. Njye hari umuntu ugereje. Sawa. Nanjye nigende ngo. Urazamuka namanuka. Ndamanuka. We Ayivani Mukuru sawa sawa. Nagukina amagambo nyine subize se. Zana narebe mani mite nigendera. None bafata mani. Turagura musenzi. None bafata sha. Ase mu biki? None bafata. Ase. Shafata. Nakwinjira mu kintu ngiye nkwizeye. Sawa sawa narebe. Nakano usigaranye se? Karanakura mama. Nyaruka ariko banga. Nyaruka. Rero bari abanyamazi ko batujijishije. Bize imitwe yo kurutwara, twize imitwe yo kubafata. Uyu munsi nanjye ndaza ameze nkabo. Bose ndabafata bose. Gufata sha. Nazo mfite. Nazo mfite man. Nazo mfite. Urafunzwe ukekwaho gucuruza urumogi n'ibisa nabyo. Akiraho kugira ngo ufunge. Katurebe. Mayiro 500 zose. Ngizo rwose nazindi mfite pe. Uzikura hehe? Oya nazo mfite pe. Mwize oya nazo mfite muzikora muri box. Nazo mfite. Musigaye muzikora muri nazo mfite pe. Nazindi mfite. Bajya kunyereka ba boss bawe. Umwana bita Ivan ni uzifite. Hari igisaza bita Ivan. Akorera hehe? Akoreramo hare haraguru. Hehe. Akoreramo hare haraguru. Tugende ujye kumunyura. Tugende. Oya diro zose kuba zari zo ibintu biba byararangiye. Dore nguyu. Niwe wazimaye. Uyu niwe wazimaye. Ngende turanigendere. Uyu niwe wazimaye. Uyu niwe wazimaye kabisa. Wowe. Sibyo. Mana we. Narabivuze ariko kuzankora. Ibiyobyabwenge byabagize koronike sha. Oya narabivuze ko kimenya no kwambara amafaranga ibikote muri abantu b'abasore. Bire. Ariko se umuntu amakuru ninde? Wandigira no utanga amakuru. Wandigira no utanga amakuru. None utanga amakuru wagira ngo banyicira. Wagira ngo banyica se waruzi redo zindi. Izo si izindi. Izo sha urumogi rutari rwagera sha. Oya wajya kwerekana wazigutumye. Kare wazimaye. Zana kamu. Kare wazi. Do singizi. Ariko muyobozi urona atari zo koko. Reka nyine ava se. Umva kanye kwereka bazimaye. Nyine kajya kubikwereka ngiye. Siwe nge sinajyana namwe. Kumbe mureke. Nyine ntabwo ndajyana namwe. Oya nagushaka gucisha. Oya. Ase. Tugenda kumwereka umuntu wazima. Nge Nge ntabwo nakemera gufunga. Nanjye mba natumwe. Oya ariko nanjye mba natumwe. Tugenda ariko. Nyine tugende njye kwereka umuntu wazima. Nge nanjye mba natumwe. Ntabwo ushaka gucika pe. Nyine ka tugenda amwerekane kuko nge niwe watunga amatelefone ahenze sha natwe abapolisi tutatunga. Oya. Yereka nkurwize ukuri wifata guca ariko. Utangiye gufata nk'ibandi kandi bandi ryawe. Nyine ngiye tugende, tugende nyine. Nyine ngiye tugende nkwereke ukuntu bazima. Nyine mbabarira rwose. Tugende. Kapo none se Amvuca amafaranga uko agiye kuzuza ikihe kibazo. Umva rero ukuntu gahunda imeze. Nakubwiye ko nzakugurira telefone. Ku mugoroba nibwo uri buze gufata telefone. Amafaranga sinzongera kuyafata mu ntoki kuko abapolisi b'iyi minsi basigaye biyambarishwa imyenda ya sivile. Uri kunywa? Ndaco. Amafaranga ngomba kuyabona kuri telefone. Ubwo noneho njye nshaka nakigende amafaranga. Nta kibazo. Nta kibazo tu. Ariko oya tube tuganiraho kugira ngo Reka ndabagaza. ndebe ko iminota yuzura amafaranga akaza. Ayivani cya kibwana yigeze. Reka ifaranga. Oya amafaranga agaragara ariko. Ejo bundi ndenda kugura imodoka erega narayitumije. Kiko wagira ngo Ndenda kugura imodoka narayitumije. Urabona ajanye n'ubundi mukiriya. Wabibona? Amafaranga yabonetse. We muze. Amafaranga yabonetse. Aje kuri muramfata. Ese kuri mumufata. Ari kugukanga. Ego sha wowe bite? Tusese two ducuruza. Mba sha wowe bite? Nde? Ewe. Uyu n'uwundi mukiriya uzanye. Nese ko ndeba ari kuguhereza. Umupolisi. Agufate nyine. Agufate. Iyo bavanye mucuruza nakunda. Dore uyu nguyu niwe baba bima. Uyu ari wowe ubifite. Uyu nguyu. Ari wowe ubifite. Uyu ni boss wawe muri make. N'uyu nguyu. Boss ndarengana. Gendera igisambo nakibonye. Baguhenyuka nyine, baguhenyuka. Mwarihaye ngo umva. Bajya baca umugani mu Kinyarwanda ati umuhinzi ahinga amasaka n'inyoni ziri kwiga uburyo zizayarya. Uyu munsi ntabwo muncika. Bose reka nkubita agafaranga. Nyuma yo gutanga ruswa ucuje n'ibiyobyabwenge tugende.